kuririmba urabije ibyo kuririmba ariko afite amadanso afite amaririmba eh nabonye ngo le garde allo gazik asika manibo amaji era ni dancer za super manager ndamwemera cyane je ngundo mu rufite confidence warayibonye rero hu nyine mukopera ndeba akoze iki akoze iki akakujyana kuri akambuza wakanambe inkashaka nkana ari akenge bareba ari gukora ibiki kuko kuko yangaga ko nshobora gucikirizamo amashuri yanjye asanzwe yandihiraga Minerval ariko ikintu cyamutunguye ni kimwe yaguze imodoka mbona nanjye naguze indi mu minsi ikurikiranye ntago frigo njyewe igipfa kunanira kuyikora ahubwo biterwa ikintu kingora ni nyirayo ufite amafaranga firigo yawe irakora bye nibyo kugabanyisha ngo urabona ngo yiranje ngo se ntibagabanya icyo kintu nicyo kingora ariko kuyikora nanaterura ibiko abanyeshuri bo bazabibona mperuka guhura n'ingaro kanebo kwa King James Jamusi vitrine ye ni frigo vitrine ijya minyama narayiringaro ntago najya mbese ingaro ariko naje kubikemura kame ntago ukurumva ibintu mukora sometimes biba bisaba na cyakindi kizere kugira kizere ku buryo akurekomanda nundi nje King James nagiye yo urabona kwa King James sinzi nimbura ajyayo kuri alimentation mango urabona nahantu ni frigo zisaba ko ukora uryamye hasi kandi noneho kandi noneho abakiriya bari kuza banyuraho ari ugukanda agera ati iki si cyamaje ukoreye nambabarire yitwa Sandrine Isheja yambwiye ngo njye kumushyirira hipa urumva kandi abakure yanjye amafana ari kwinjiza kwa Sandrine ni make pe kuko ipata dore ni nkiringi cyangwa indi yambwiye ko iyo firigo yapfuye ipata ndamubwira Sandrine ntago ndi bwatse imodoka nje gukora ipata ihangane ubyihanganire ariko abandi tujye dukora ubwo yakurakariye oya narabimubwiye munsi ugiye kuryama munsi ya firigo umukobwa wawe umukundana nakunyuraho uhita ushidukuvemo ngo atakubona kandi aze kukubaza ururabyo kuri anniversaire shaka amafaranga umubwiye uti ndi mu kazi sheri sava ndeba ariko yaramuze ko yavuye Kigali agere Nyagatare n'amaguru kandi mu gihe cy'amasaha ni ubukene yari afite cyangwa se ni ngo wasafi ziramuhamagara wa mugabo we indirimbo zawe zitwa ngo iki dutera inkunga abanyeshuri batangire biga Yes, X Large reka nongere ngo ikaze nizera ko umeze neza cyane urukureba X Large hanyuma uratubona kabisa ku myambaro moto iyi ngiyi ikwereka ko turi mu kazi tunacapa kazi bundi hari akantu numvishije uyu muzi bavuga ngo utamu wa kazi ni pesa utamu wa kazi ni pesa utamu wa kuchapa kazi ni pesa ngo igihe cyose ukoza kazi ugacapa ringa kazi burya agafaranga bigira aho ngaho kakakuryohera mu gihe cyo kugaporeza no kuwe kukenjoyinga ni X Large ngo ikazi rizere ko ari fresh kabisa hanyuma nkuko bisanzwe kamera zacu turahita tuzigira ngo amaji de blaka tumusanze kuri atelier cyangwa se atelier cyangwa atelier kukazi kukazi ariko atelier tuzi cyo cyambere nuko bari kubyo ya meaning yabyo yumvikanye amaji meza fresh sana ndakubona ibintu ni sawa sawa kabisa tugusanze gukazi amaji rero cyambere cyo ngusuhuza nizera kumeze neza meze neza urabona ni metero kuyiga hagati ashize igihe kinini cyane dukoze ikiganiro hanyuma kandi ni ibintu byiza kuko ubwo duherukana uno mushinga ushobora kuba wari ukiri mu mutwe kuko buriya baravuga ngo abantu bose mwatwe ubungubu tuba dufite ama etage mu mutwe wenda iyateriye wari amakonoshi mu mutwe ubu wazaga wiyateriye wari wifite mu mutwe yego nari nyifite mu mutwe ariko ntago uburyo iremyemo cyangwa uko ingana ariyo mfite mu mutwe aka ni akantu kameze nk'agatonyanga mu mutwe w'inyanja yanjye
rumva turaza kubigeraho hanyuma none urumva kuba biri muri action nuvuga ngo bya bindi byahoze ari ibitekerezo kuri ubu ngubu bitangiye kuba ibikorwa ni ibintu byiza cyane ni ibintu bishimishije umeze neza covid 19 yaje iratuvangira nayo birazira bivangavanga ingaruka zageze kuri buri wese kandi nizera ko nyine uko tugira twitwara biri kugenda bituma tuyihasha yego turi kuyihasha byanze bikunze turi kuyihasha cyambere so gukurikiza amabwiriza batubwira agapfukamunwa metero mu gihe gukaraba intoki ibyo ni ibintu byadufashije kuba nta numuntu wenda mu bitabye imana inahangaha kubera icyo cyorezo ikindi byagenze neza niyo mpamvu ubona nashyize aka kantu kakatoriye mu rugo nagumye mu rugo mpagumye ariko nanahakorera utuntu twazafasha bamwe mu bantu nyuma ya covid 19 cyane cyane ko bakunze no kubivuga cyane ibintu bijyanye n'imyuga bene iyi ngiyi yo gukora ni imyuga umuntu akora agahita ashobora kuba wenda yagira gutya nyuma yo kwihugura akabona ubumenyi runaka ubundi nyuma yo kubona ubwo bumenyi agahita agera ku rwego runaka rwo kuba ashobora kuba yakwihigira umugati mu buryo bworoshye turaza kuza kuba wenda tugera kuri byinshi tugere kuri standard tugere ku biki n'ibiki byose hanyuma uraza kuza kudusobanurira kugira ngo nabifuza kuza abanyeshuri bamaze kwiyandikisha cyane ko harimo na Senderi International Hit kuri ubu ngubu uzanatangira amasomo vuba ibyo byose turaza kuza kubigeraho amagi kuva kera uri umuhanzi abundi abantu bakuze nk'umuhanzi cyane ariko uri umuhanzi utarigeze uba umusongarere uri umuhanzi utarigeze uba wa muhanzi nyine wo kuri stage amadeshire turabona urayambara n'amatimbaland urabyambara nyine mu kazi agati bakita agati ariko nyine ntago bikubuza kuza kuri nuze yawe ugakora ibi bintu iyi spirit ni umuntu ashobora kwibaza kuko iyo numvishije umuhanzi iyo tumvishije umuraperi tumvishije umuntu urimba R&B tumvishije umuntu w'umustar umuntu urebwa n'abantu benshi umuntu ukurikiranwa n'abantu benshi ni wa muntu uhumura uduparufe turenze urumva umuntu udufite mbese nawe urabyumvira so ndi wa muntu ushaka amafaranga y'utwo duparufe duparufe turenze se tuvuye banza ushaka amafaranga nago ubuhanzi niki ni igihangano nusura n'ukuntu ameze urane atameze nka za taxi z'inyamirambo at arimo at at cyo ni igihangano nta bise cyubona nta gacuma ubona hejuru iyo ni art ndi umwe artiste ariko ndashaka no kwigisha abandi bantu ikintu nzi mu mutwe wanjye good icyo turaza kugigarukaho ariko ndashaka kumbwire kuri iyo spirit kwanza ngira ngo reka urashaka ko tuza kubikiramo blague cyane cyangwa nshaka ko okay sinshaka ko we pa serious ariko mu buryo bwatuma umuntu uri kutureba akomeza kuryoherwa no kureba ibyo majya ari gusobanura kuko buriya kenshi na kenshi ubwo buzima mbamo rero icyambere siniyemera nabiyemeye baheze mu nzu icyo ni kimwe kuko ngira ngo kuvuga kuri umuhanzi ntibivuze ku kutaba umuntu sibyo ndi umuhanzi ndi n'umuntu bavuga ngo abahanzi impamvu uvuze gutyo wenda nyeka nuko ngo kumanywa mutajye mugaragara ngo ni nijoro ngo nibo ubuse turi nijoro ibyo ni ibyabo niyo ndi kuvuga nibyo mpamvu ndi kuvuga ko ya abahanzi ndi umuhanzi pe ikintu nshaka kureba cyambere ni ugukora Diamond azi hanaha mu Rwanda ntiyaje gucuruza ubunyobwa none se ni kanyabunyobwa kuki abantu batanamukoperaho akantu wenda gatuye Diamond Karanga yes ntiyaje se aza kuyamamaza yaririmbye hese yaje ina yaje kwerekana ibikorwa bye ntago rero njyewe nzavuga ngo nk'ubu muri karantine ntabwo nzicara mu nzu gutyo gusa umugore nambaza ngo saa sita turarya iki se nzicara ngo buretse turi muri karantine tuyipfiremo se ikintu nababwira si ndi umusongarere ndi umuntu wakuye amaboko mu mufuka ndi umuntu wifuza ko n'abantu bose bakura amaboko mu mufuka n'ubwo bamwe bayagumishamo
wagize spirit runaka yo gukuruye cyane kuri uno mwuga tubwireho gatoya ariko mu gihe gito cyane kitarenze wenda umunota amateka yawe mu kuba umutekinisiye kubyanye na Afrika kuko kenshi abantu bajya bakubona ama interview amajya kuri Afrika ariko ntabwo bazi history behind uko byatangiye uko byaje wagiye mu ishuri runaka warihuguye mu buryo busanzwe byaje gute kuko kugeza kuri uno munota turabizi ko uri umwe mu bantu bashobora kuba bagira gutya bagahamagarwa gukora maintenance z'amafrigo mu bigo binakomeye yego rero murashaka ko nkiri Rwanda ndabwire nyine do a a z ehe niko babivuga aka kitwa gasheri kanje ubundi kuva kera nakunze gukurikirana umubyeyi wanje papa wambyaye ibi bintu abizi kubikora cyane frigo n'umutekinisiye mubi cyane urumva kuko ni we muntu abantu babizi cyane bigeze kumva umuntu wakoze frigo mu giti uwo ni papa wanjye imbawu igiti nyagiti byo tubyihore tubisimbu uko rero natangiye kumenya wambwiye umunota umwe nagendaga nyine mu kopera ndeba akoze iki akakujyana kuri akambuza wakanambe inkashaka nkana ari akenge bareba ari gukora ibiki kuko yangaga ko nshobora gucikirizamo amashuri yanjye asanzwe yandihiraga Minerval ariko ikintu cyamutunguye ni kimwe yaguze imodoka mbona nanjye naguze indi mu minsi ikurikiranye no kuvuga ngo ubuzima bwe yabayemo ampisha nawe mu gukura kwawe yagiye kugura imodoka musanga wamwiguriye rimwe yaguze wenda iyo bita ni ari imodoka Volkswagen ni imodoka yitwa kombe abayizi barayizi nanjye nzana gikeri zose zari Volkswagen aravuga ati competition iratangiye turatangiye ati wacyanawe n'uzunyira guparika inyuma yanjye kuko mbyuka ngende nahubwo nanjye ejo warampemukiye kuri iki ni ukuvuga ngo mu gukura kwanjye data wambyaye yanyigishije gukora ari nabyo nifuriza abantu bose bafite abana ariko habayemo n'imbaraga zawe cyane mu gushaka kumenya urumva yakwigishije gukora ariko hari ibintu yasaga nkaho agushya kugira ngo we yumvaga ukomeze wige ariko ukagira cya kintu kigukurura mu gushaka cyane we yumvaga ngomba kubanza kurangiza amashuri then nkahitamo icyo nshaka rero igihari uko nize gukora ibi bintu nabikopeye kuri papa wanjye urihugura ndihugura hazitera mbere ry'ibi by'ama YouTube n'ibiki nabyo njyaho nkareba c'est comme ça la vie amaji mfite ibintu byinshi nshobora kukubaza kuri icyo kintu ariko wenda reka tuse nk'abagarukira aho ngaho gusa binyeretse cyangwa se bihise bima akantu nshobora kuba wenda navuga mu magambo make ko umuntu wese ufite umuntu umukuriye uzi ikintu runaka bimwe byo guhisha umwana cyangwa se niba usiga irangi nimba uri umuntu utera irangi ukumva ko gutera irangi bidahuye no kuba umwana yakwiga comptabilité bikaba ngombwa ku umwana mwigishe niba ari ibintu akunda ashobora kubikunda bikazamubyarira umusaruro akazaba n'umuntu ukomeye cyane kuri iyo field konsi umugeze okay nari bi uyu niwe funs tujya tuvuga funs eh all right hanyuma noneho amagi njyewe mfite ikibazo kimwe cy'amatsiko muri kano kazi muri profesiyo yawe y'amafrigo y'ubutekinisiye frigo irimo technique nyinshi harimo wiring electronique plomberie amagazi bire harimo ibintu byinshi kuko no gushyiraho biriya no gushyiraho ari amapata iriya si mekanike buriya gushyiraho amapata iriya ni mekanike urumva irimo ibintu byinshi ndashaka ngo ubaze yamagi uri umuhanzi uririmba hip hop mu Rwanda n'izindi njyana zitandukanye ntabwo ujya wifunga kuri hip hop uri umustari urumva iyo nacyo tucyongereho ubu ngubu ukorera frigo abantu bahe ubu ni urugero ngiye kukubaza umuhanzi kanaka tuzi muri industry ashobora kuguhamagara ati frigo yanjye agize ikibazo ukagiwe ukajya hariya akakubwira ati reba iyo frigo akajya hariya agafata telecommande wowe ukajya hariya ukanika frigo ku izina ry'Imana
ndaguha ningero zifatika Mani Marte ninjye umukorera Uncle Austin ninjye umukorera ndi kukubwira ubwo abahanzi yes abantu muri kumwe muri industry ndashaka kumenya niba bashaka melody ninjye umukorera DJ Pius ninjye umukorera abandi nibandira hari n'abanyamakuru nkorera so nta kintu biba bimbwiye icya mbere ndakoze uranyishuye yes tugahita dusubira ati musaza iki kibazo mubajije impamvu yacyo wenda ntarinze kujya ngisoba kugisobanura umuntu ntakoreye nambabarire yitwa Sandrine Sheja Sandrine Sheja yambwiye ngo ngiye kumushyirira hip hop urumva kandi abakure yanjye amafana ari kwinjiza kwa Sandrine ni make pe kuko ipata dore ni nkiringi cyangwa indi yambwiye ko iyo frigo yapfuye ipata ndamubwira Sandrine ntago ndi bwatse imodoka nje gukora ipata ihangane ubyihanganire ariko abandi tujye dukora yakurakariye oya narabimubwiye muna kongo yarasobanura arasobanura arabyumva yego ari ne gahongayire ninjye ukora iwabo Anyuma noneho amaji impamvu iki kibazo nari nkubajije ndakeka uri kutureba nawe ku giti cyawe ari ukuntu uri kubisobanukirwa uri kumva ko ikintu cya mbere ni ese amaji abantu bari kumwe muri industry bashobora kumuha kare ya kazi akagakora kuko hari ukuntu hari ikintu kitwa level iyo turi muri music kuri level yo aho ngaho tuba turi kuri level yenda kungana ariko iyo twageze muri ibi bintu kuki se batazikorera nuko ufite ubundi bumenyi burenze bwa bundi muri kuri level imwe wamamagara muri guma guma ukambonamo nkagerageza kujya kuri level nk'iyabahanze zayiwacu muzika festival nkagaragara nka wa muntu ariko mu gikoni cyo kwa Bruce Melody mu gikoni cyo kwa Mani Marte nkagaragara nka wa mukanishi wa mutekinisiye ni gutyo meze rero uko ni bubu boss EAP how are you ninjye umukorera sibyo ntago dukorana ngo nyishyure mu bya bitaramo binini gusa niyo frigo yipfuye ninjye kandi niyo ibyo bitaramo bibaye ubwo mba muri muri muzika niba utaragiye mu bashobora kumukritika tugomba kuvugana amafaranga ari hejuru bitewe n'ahantu nibyo wabona nibitagenda muri muzika niba ari bubu ukavuga ati bubu rwose hano aha nga uri kumbeshya ariko ntagapfa kubeshya ni mu businessman all right cool urumva ikintu cya mbere harimo kumenya iyo spirit kumenya imikorere kumenya ukuntu umuntu akora kumenya ukuntu umuntu ashobora kuba afite ya mitekerereze iri beyond King James alimentation ninjye ukorayo mango yes nyamirambo icyo kintu nashaka kumenya abahanzi muri field imwe niba bajya baguhamagara nk'amajyuku ukabifata nk'aho ari akazi cyangwa sometimes ukabifata nk'aho ari kuko urumva ubaye ufite nk'akabari ushobora guhamagara nk'umuhanzi runaka ati ngwino uririmbe mu kabari kanjye akavuga ati se uriya mujya kumikira akadukora niyo mpamvu njyewe njya ntanga nimero zanjye za telefone narangiza nkashyiraho akantu kavuga ngo ku bigendanye na frigo gusa ni 0780161 0051 ibyo bitandukanye hari indi nimero mfite y'abahanzi yibo ya gihanzi iyo umpamagaye umbwira ngo indirimbo zawe ndazikunda kuri nimero ya frigo uri kumvangira 0780161051 iyo ni nayo nimero bazajya bahamagara abanyeshuri ibyo turaza nabyo kubigira turaza kubigarukaho ndabona direct yananguyemo reka ngwe ino nuze kugira ngo ngire ngakana harije na ubu nagapfuka mutwe yako nagapfuka musatsi yagapfuka musatsi nawe ariko mije uri umuhanzi hanyuma noneho amagi turacyari muri ibi ngibi byoroshye kugira ngo tugere mu bikomeye ho gato ndashaka kumbwire muri technique ya frigo niki kijya kikugora kuko niki kikugora muri mu kuyikora ku buryo umuntu aguhamagara ari nko kicukiro akakubwira ngo frigo yanjye ipfuye uku nuku ukumva ikintu cyapfuye ugahita wumva ko ari cya kindi kigoranye niki kigoranye muri frigo gukora kuri wowe kuko ari nk'umutekinisiye wenda byorohera ariko wowe ugasanga ibyikorohera we bimukorera ntago frigo njyewe igipfa kunanira kuyikora
ahubwo biterwa ikintu kingora ni nyirayo ufite amafaranga firigo yawe irakora bye nibyo kugabanyisha ngo urabona ngo nguyiranje ngo se ntibagabanya icyo kintu nicyo kingora ariko kuyikora nanaterura ibiko abanyeshuri bo bazabibona nshobora gukora firigo nubundi tuzatangira do a a z nimba moteri yapfuye iravamo hajye mindi zirahari zigurwa moteri no kuvuga ngo mukiriya ni ubwira ati ikibazo no kumubwira akakubwira ngo ngwahe ngo ko ari menshi sinzi icuruza n'umuntu wazizanye aba yazirango wamubwira ngo hari za occasion d'Europe ngo occasion ngo se ko ari icyo nicyo kintu kingora mu kazi kanjye noneho nabonye ko abantu bakunda umuntu babeshye umubwije ukuri umubwiye ikibazo frigo yawe ifite usibye ko njye ntajya mbeshya mita nigendera ugashaka undi ikibazo nuko nyuma y'icyo gihe umva bamamagaye ngo twahamagaye undi muntu ngo araza ngo yagaze ngo ayishyiramo ngo ariko ngo byanze gukonja ngo birakonja hejuru ngo hasi ngo byanze nakubwiye ngo iki moteri ivemo kuramo moteri niba ufite amafaranga akaba atanze amafaranga inshuro ebyiri kubera kumva nabi nkaguha garanti iyo nkukurenge ngo hana garanti none ndashaka wenda ndacyari kubaza cyane cyane kubyanye n'abakiriya ni ryari bigeze guhura n'ingaru ingaru zo tuhura nazo ikintu kitwa fuit ni leakage ni kuvuga ngo ni kwa kundi ushobora gukora gusudira nk'ahantu bikahita bigasigara mu mwenge gazi kazajya ivamo kandi kagenda ivamo ariko hari ntubibone bakaza kuguhamagara ati bya bintu byawe ko ibyo bibaho niyo mpamvu ntanga garanti yo nkukoreye icyo gihe rero mperuka guhura n'ingaru kanebo kwa King James kwa James vitrine ye ni firigo vitrine ijyamo inyama narayiriye ingaru ntabwo najya mbese ariko naje kubikemura kuko urumva ibintu mukora sometimes biba bisaba na cya kindi cy'icyizere kugira icyizere ku buryo akurekomanda n'undi njyewe King James nagiyeyo urabona kwa King James sinzi nimba urajyayo kuri alimentation mango urabona ni ahantu ni firigo zisaba ko ukora uryamye has kandi noneho abakiriya bari kuza banyuraho ari ugukanda agera ati iki si cyamaje urumva ni ahantu hakomeye ku buryo nahasudiriye nihuta pe kujya mva aho hantu nsigamo ikosa ariko naje gusubirayo ndabirangiza gukorera muri alimentation urabyumva gu abiri gukora ubundi ahandi uryamye urakahakorera uhagaze nari ndyamye ubwo rero iyo ngaru niyo ngaru ukanasubiraho bwa kabiri ariko ku bantu jo mpamfu ndeba icya mbere ugiye gutanga amafaranga ugiye kugura yawurute z'abana bawe na King James araza kuyama nanjye icyo nicyo kintu njye ndebaho ureba ufokasinga ku kintu cyitwa iki kintu kinye gistress iyo no bintu byo kuza kumwe ngo uramaje uryamye hasi none z'ubundi turyama ninde uryama hejuru twese dufite amazu twubatse manini n'abandi barayafite ariko twese turara munsi y'ibatiri rimwe uzambwira umuntu ushobora kurara munsi y'amabati abiri nubwo ngo nubwo yaba ari etaje byanze bikunze byose ni munsi y'ibatiri rimwe birangira ari ibatiri imwe risakaye ushobora kubaka etaje umuturirwa ufite hejuru metero ntazi cya kilometero ariko igiye kuryama ni usakaza ibati rero niyo mpamvu abanyeshuri nshaka kwigisha harimo na filozofi bagira ikintu cyo kudasongarira sibyo urashaka abantu birekura bameze nkanjye ukuntu numva ntekereza nimba aho hantu umuntu afite ngo girlfriend umukobwa w'inshuti ye bakundana ugiye kuryama munsi ya firigo umukobwa wawe umukundana nakunyuraho uhita ushiduka uvuyemo ngo atakubona kandi aze kukubaza ururabyo kuri aniveriseri shaka amafaranga umubwire uti ndi mu kazi sheri sava nibyo rero ariko icyo kintu kuki ubundi bibaho ko abantu bumva ko
gukora akazi wenda ari naba ari nabantu bagingo bajya babeshanga bakifite ba girlfriend cyenda wenda abantu batarashaka bakiri none se ubu ntago ndumugabo sinubatse ntaguciye mu ijambo umugore wangera bizi kunje ndya amahasi mu bantu muri alimentation nugo ushaka amafaranga ariko ariko nkatahana iyo nkoko tukayiryanga we sheri sava sava bimeze neza akazi k'uyu munsi kari ngume kari yatari kiramazi noneze kubereke urubyiruko tugore ko urubyiruko gatoya karita kanjyana nguru urubona byanze bikunze uravuze ngo arashaka gukarabo umushira gukarabo umusoka ni muri weekend agenda asome ku kantu anwe ku kantu aryo kuri aka koko nibindi ariko ugasa nkaho kare akazi ukora gatuma ibyo byose biba kagutera ipfunwe ako kandi ashaka kudutsobanurira n'ubukene bwo mu mutwe ugira ipfunwe uturi gukorera amafaranga mani bunugira ikibazo cyo kuvuga ngo tuwarete yawe yifite ikibazo urugero kiwe naza nkayikora cyambere ni amafaranga uzamo sinzareba ako kazi ngiyemo nakahe bwoko ki ntago nzajya kwirwa ni balance kuri stage vase zo barabizi ko nzi kubita ndi umuraperi hano mu Rwanda ariko se uburaperi bwa gutunga bwonyine ntibibaho bwatunze Jay-Z butunga PDD abo ni abaraperi ariko nabo ubushishoje ntago ari hip hop batunze afite izindi business comme ça hari izina bubatse byo muri hip hop ariko hari izindi business ako amagi ufite management ufite manager wapi naramubuza umu manager nimbo na manager none hari ibintu mani bumbaje ikintu gikomeye cyane naba uziko njye mbwira umuntu ngo wambere manager kanga ngo wowe ngimibare yawe ngo si twashobokana kuki se umva ko tutashobabigerageje birakunanira kuko ndumva ubonye manager ku gitekerezo cyanjye manager ndamukeneye abe mu Rwanda abe hanze sino manager w'umuziki gusa nibi ngibi by'umuntu yabimanaginga ibi akambwira ati abanyeshuri bimeze bite ibyo rero nibyo manager si mu muziki gusa ahangana nago umuyoboke yareba ibi bya umaneje umuyoboka yaza kare mu muziki yambaza indirimbo mperu uzasoriye indirimbo ibyo ni ibintu ariko hari abamaneje cuba nkugira abamaneje bane biroshubuka bitewe ne mfite filime ngunda mbonye maneje wa ngunda nkabona wibi ibya frigo nkabona n'ubumuziki nkamanaginga nange urugo rwanje erega buriya ariko nuri kubyitiranya kandi muri make usubiye inyuma usanga aba bantu bose ari akazi kaba gatanzwe kandi gashingiye ku muntu umwe nuretse ubu Diamond ntabwo afite umuntu managing wa Safi nka production gusa nafite umuntu managing wa Safi nka televiziyo buri wese ugira ngo radio ntabwo ifite management yayo ariko uko umva ko kantu uri gukomeza kugaruramo uri kuvuga wa Safi none se ubu firigo ya Safi n'umuziki wa Safi na ngunda ya Safi bibaho njyewe mfite byinshi nyine nibyo ni kuvuga ko uburiya ibintu uri kuvuga iyo usubiye inyuma usanga nabiha umuntu umwe byose akabimanaje abantu benshi ahubwo kuko umuntu waza kumanaginga beat za frigo atandukanye n'uwaza kumanaginga anuzi reka nkubwire akantu kamwe nibagiwe ndashaka gutanga akazi ariko ndagaha umukobwa uzi kuvuga indimi igifaransa n'icyongereza n'igiswahili byaba bimfashije kuko ranunje njya gukora bambwira ururimi nkarara ntitukajye twiyemera ati kujya apa nkahita ngenda nkajya nkonda nko gukoropa kujya apa ni ugukoropa umuntu uzajya ukurikirana abantu abanyeshuri ukuntu bagiye kujya biga ari we bahamagara akabita bakabikiriza akaba information zose abantu bashobora kubyiga bazi igifaransa gusa bibaho uwo muntu ibintu biri technique ntabwo bisaba indimi cyane uwo muntu uri umukobwa ndamukeneye kubera icyo ushaka umukobwa abakobwa bakurura isoko isoko gute tuvuge nyine iyo umukobwa ubuse umukobwa guhamagaye ngo manibo ya firigo yawe twasanze igomba gukoreshwa ibihumbi ijana uko wamubwira niko wambwira ariko gawe bagiye reception nyinshi
Wabonetse reception nyinshi z'amahoteli zibiki mu Rwanda cyangwa ku isi ubona hari habake iyo bagwamaye ngo murakoze guhamagara kuri uyu muro iyo umuntu agwamagaye ngo kumva nimero itariho ninde gusubiza ni numero compose numero compose uziko nakarakajwe ubukenjo yinga nta kibazo nubwo itariho ni numero compose umukobwa afite ikintu gituma navuga iki gitukurura umukiriya buri ahantu umugabo yakunaniye uzamuteza umukobwa ahantu umukobwa yakunaniye uzamuteza umugabo kuko njyewe frigo yapfuye y'umugabo ntago abagore ntibumvikana bo bahura baserera sinzi ibyo bapfa simbiza ariko umukobwa ndumva nshaka umukobwa abantu bazajya bahamagara kuri gahunda z'akazi hanyuma noneho amagi tugiye kuba tugaruka sasa kuri kubijyanye ho gatoya n'ishuri tugiye kuba tugaruka ku ishuri icyo nicyo kintu cyo gufatiraho umwanya kuko mfite ibibazo byinshi nshaka kukubazaho tumaze iminsi tubona ubivuga kubijyanye n'ishuri ugiye no kuvuga ko bigiye gutangira turabona ahantu ukuntu hubatse tunaherekana n'ibiki byose uraza kuza kutubwira n'izina wahaye ishuri kubyanze bikunze hagomba kuba harimo brand yes ishuri rifite logo imeze gute rifite izina rimeze gute ishuri ngira ngo urabona ko rikiri kwiyubaka ntago ari ishuri nk'atelier ishuri kuko ishuri ni ikintu gikomeye ibyo n'ubundi nabyo nari kubigeraho byanze bikunze ari ukuntu ari akantu watekereza k'izina cyangwa ni igitekerezo nguhaye icyo nshaka ishuri ryo rigomba kugira izina ariko ndacyaritekerezaho ni izina ariko rya kinyarwanda sinzajya kwita ibintu nshobora kukita muhoza nshobora kukita bizaterwa kuko icyambere ariko si izina ry'ishuri icyambere ni ukumenya ko abo banyeshuri bari muri iryo shuri bazi ubumenyi rero ishuri ukuntu riteye ngira ngo hano turi subiza na ya ngofero kuko nanjye ngomba kuba umwenjeniyeri ubungubu ndi mu ishuri ariko njyewe nanabonye akantu hano sinzi nabonye intebe ya pirato agatebe k'abasaza nak'abasaza ni aka pirato uyu nguyu ni umucamanza ariko aho ngaho ni ara niho bazajya umuntu uzaba yicara hano n'uzaza itanga amanota ngira ngo urabona hano hagomba kuba hari mashini laptop hano naha iyo uri wayibona ukicaraho nyine ugaprojekta isomo kuri projekteri izajya hano abanyeshuri bagomba kuba mu bushobozi mfite dore n'izi ntebe rwose ntago ngiye kubeshya ngo nzakoresha izindi ntebe ni intebe ntoya zisanzwe z'abanyeshuri bagera muri batanu cyangwa umunani gutyo ni ukuvuga ngo mu buryo bwo guprojekta hano ni ukugira ngo werekane ibintu bimwe na bimwe wenda biri muri teori hari amasomo bazajya bafata bitari ngombwa ko nyabereka gutya imbona nk'ubona nayishyira kuri projecteur mu gitondo bakaza hari uzaba ubishinzwe bagakurikirana amasomo hanyuma amagi wenda ngo ubaze ikibazo kiri tekinike kandi gisa nk'aho kinakomeye kuko ndabishyiraza kuza kukugoraho gatoya simvuze ko kiri bukugaragure ariko kirakugoraho gatoya urabona iyo umuntu afunguye ikintu kinyanya cyane cyane n'ishuri no gutanga ubumenyi n'ibindi nk'ibyo ngibyo no guhugura hari ukuntu runaka wenda yegeraza ibigo runaka hano mu Rwanda ibintu bya birimo minisiteri umuntu akibaza kugira ngo byibura bya bintu amagi umunyeshuri uzava hano azahave afite seritifika y'ahantu yigiye ibyo ku buryo ashobora gusohoka yajya gusaba akazi akavuga ati dore mfite seritifika nigiye muri amagi the black school yego kubera yuko iriho kashe ya minisiteri cyangwa se institution ibishinzwe ya WDA yego njyewe ibyo bintu urabitekereza wiki niyo mpamvu nakubwiye ngo yitwa Toriye ntago ari ishuri igihe cy'ishuri kizagera uyu mufaransa niwe waciye umugani ngo pour mieux sauter il faut reculer un peu kugira ngo usimbuke ugwe kure urabanza ugasubira inyuma so rero ibyo nabyo mba mbitekereza ariko ndashaka ntago wajya muri minisiteri ujye kuvuga gusa udafite urabanza ukabereka uti dore ibyo narindimo utwo nafundafunze n'utu abanyeshuri banjye bashobora gukora ibi naba aho ntujya kwaka icyangombwa ariko ntago ujyana umutwe icyo rero
n'ikintu natekereje ariko kitarajya mu bikorwa. Ndashaka kubanza kwigisha abanyeshuri ibindi bizaza nyuma. Ikindi nakubwiye ku bintu nshaka umukobwa uzajya wita, hari ubumenyi ntafite, hari umuntu ugomba ku applying ibyo bintu, ntabyo nzi njyewe. Njye icyo nzi ni ugukora frigo zikakunja. Nibyo bya bintu bya management wahoze uvuga kuva na kare, abantu bashobora kumva ko ari manager. Ya man, nkeneye manager umfasha gutanga ibitekerezo agashyira mu bikorwa. Uwo muntu ndamukeneye, nawe nzamubona. Ariko gake gake petita petiro azo fesoni ngava ku ntebe y'umwarimu ya Pilato. Ndabona wagira ngo ryaye dore rero ku ishuri riteye ni gutya. Ngira ngo urabona ko abantu abanyeshuri bazajya baza bitewe na gahunda twabahaye y'ukuntu bazajya biga. Iyi ni gate y'abanyeshuri bakaza ubwo bazajya baza baze hano. Iyi ni class na atelier yo kubigisha notion. Hari n'abantu babyize bashobora kuba banabiziho ariko babuze bakaza gutanga amahugurwa sometimes. Bakaza ahubwo guhugurwa bakaba babizi mu mutwe ko batarigeze bakora pratique. Ahangaha ni ahantu abanyeshuri biga ibintu bya frigo bazajya bigira. Ngira ngo urabona hariho n'ibintu bya traditionnels, urabona agaseke agacuma. Ndashaka no kuzashaka udusonga bugari. Ubwo byo bisobanuye iki se mu ishuri ryo kwigisha frigo? Ni art. None se urabona irangi riteye hano ari irangi risanzwe. Iriya ntebe wari wicayeho urabona ari ntebe isanzwe. Nyine nibyo ndi kwibaza, ahantu bishobora kuba bihurira wenda. Wenda nimba dukomeze. Ngira ngo urabona iyi ni frigo. Iyi bayita gute? Iyi ni ya yindi congelateur. Iyi ni imwe mu mafrigo nzajya nigishiriza abanyeshuri mbereka iby'amakondaseri ibiki. Aha rero ahangaha hazajya higirwa ibintu by'amashanyarazi, electricité. Ngira ngo iyi ni pano bari kuyibona. Nubwo ngo ibintu byawe byose uri kubyubaka mu buryo bwa Kinyafurika, mu buryo bwa Kinyarwanda, ku buryo n'umuntu wese ubibona abishoboye yagura ibikoresho bya kizungu ariko yabyigiye mu buryo bwa Kinyarwanda. Imbaho ni ibiti bisanzwe turabifite, ibintu bisanzwe. Ubwo impamvu hano hatandukanye na hariya, hariya ni nabamaje kuzobera ku bintu bya frigo by'amashanyarazi. Ubundi uhera ukabanza ukamenya amashanyarazi. Frigo ibanza amashanyarazi kugira ngo ucomeke umenye faze netre bigenda bite gute. Ubwo bivuze ngo ahangaha niho bazajya bigira amashanyarazi. Ubwo nurangiza iby'amashanyarazi bitewe n'ukuntu ufata mu mutwe wihuse ujye mu bya frigo. Ntabwo ikibazo cy'amatsiko hano ubu ntabwo bazajya barangara ubereka umupira kuko ndabona. Oya baya abanyeshuri nzigisha tuzaba tunaganira rimwe na rimwe tunicare turebe n'uwo mupira, turebe iyo filime, turebe ibintu. Erega kwigisha si ukuvuga ngo ni ugutegeka, ni ukwigisha umuntu mukaba abavandimwe. Kuko nzabaha n'akazi ngira ngo nawe kubwiye. So mubona Funsi ko yatangiye Funsi ndamuzi Funsi w'ingutu na umustari. Ikindi bashaka kwihagarika dore uyu ni umuryango. Umuryango ujya kuri nubwo ngo ni ibintu ni plan uri gukora imaze ku wamaze wateguye ibintu byose. Hari akabe mu rugi wanjye hariho nta muntu ujyayo. Simba nshaka n'umuntu ujya iyo umunyeshuri aze ashaka kwihagarika nakubwa n'aha nahurira n'urugo. Imana imfashije twashaka n'akandi kantu dushyira hano ka plomberie, abantu bigisha iby'amazi. Tukamenya mfite batanu. Ahangaha hari batanu n'ahari batanu. Ariko amagi wenda ngo ubaze ikibazo cy'amatsiko kandi nawe unsubize nk'umuntu ushaka kwiteza imbere kandi udafite bwa busambo bwo kwiteza imbere gusa ushaka no guteza abandi imbere mu buryo bw'ubumenyi. Umuntu ashobora kureba ibintu amagi ari gukora akavuga ati amagi kuki atagiye gukodesha ahantu iki etaje ngo yigishe abantu akajya kubaka utuntu tumeze nk'utubingaro agasa nk'aho ari kujya.
credibility yabyo umuntu ndashaka kugira credibility ya awe urabona nabitekerejeho ari gahunda yaguma mu rugo nubundi why not abantu batakwigira mu rugo ko babimenya bundi kumenya ubumenyi ntago ari aho wigiye ikintu ibumenyi ni ukumenya gufata ikintu ni kijya mu mutwe saho gikuye naravuze ntindicara mu rugo nkuriki ndica mu rugo nkuriki ndavuga reka nkere wenda mfata abana bo muri karitsiye cyangwa abo bandi bazava hirya twige gake gake bizagenda biza abagi ngiye kugwa challenging n'ubundi nubwo wenda umwarimu atajya challenging cyangwa se umuntu wigisha utanga ubumenyi batajya bamu challenging ariko nk'umuntu ushobora kuba yaminuzi wawe akamaro byamugirira nakaye ubuzima ashobora kuzagira gutya nyuma yuko uwo munsi amaze kuminuzi wawe umuntu wabagaho nta giceri n'icyatanu yinjiza icyo navuga kimwe mbere yo kun challenging nta muntu minuzi Okay, where the umuntu zaburangije ubumenyi mfite mbo musangije. Sibyo. Ukuntu bwamubesha. Kuko nange ndi kwiga. Hari ibindi nange niga. Yes, yes. Ibi ikintu byamufasha ni kwa kundi kudasabiriza kukutabesha. Ukibesha ukaba waba umugabo uhamye ushobora gufata inzu nziza ukayikodesha cyangwa ukayubaka konoshi urumva ukayizamura ukavuga uti njewe amajiza mu ikonoshi yanjye sibyo ibyo rero ninyura kuri iyo nzu umuntu yubatse nziko yabihereye aha ndavuga nti niyo atanshimira ndavuga nti wow bya bintu ni fresh nawe wenda zabafasha abanjye ashobora gufasha umugore wanjye ashobora gufasha umuryango wanjye runaka ariko icya mbere igisha abantu ibindi gira neza wigendere ahubwo se wahetse nkayita gira neza wigendere yatori yakoze kare nabyo ariko umuntu akibaza ubijyanye na Minerva ntago nta kintu wigeze utubwira cyangwa bazaza kwigira ni ukugira neza nubundi nanone hari ibintu tuzakenera by'amataburiya hari ibikoresho abanyeshuri se ukeneye bangahe ba mbere kuko byanze bikunze ntabwo uzakenera abanyeshuri ngo baze bose ari umubare runaka ufite bagomba kwiyandikisha ndashaka abanyeshuri byatangiye ari batanu ariko ubu ndashaka icumi bazajya biga iminsi itandukanye abo ku wa mbere nkamenya ngo Senderi ariko amaze kwiyandikisha ubu ngubu Senderi niwe munyeshuri wa mbere mfite hari n'abandi babiri bari aho ngaho cya kintu nababwiraga abakobwa kwitinyuka nta kibonye abakobwa bagiye kwiga gukora firigo turabikora kandi biraza gushoboka so tuve mu busley queen budafite icyo butumariye abo bikimariye ibyo ni ibyabo ariko turebe ikintu cyadufasha twese sibyo kabisa ndabizi bari buhita bamwe baravuga ati ubwo nk'icyo kiri kuvuga ibiki ngo oya ariko birumvikana birumvikana cyane cyane ku muntu ufite nkeneye kubona umukobwa aza akambwira ati nkuguriye akantu waramfashije cyangwa se ugakuriye umwana wanjye cyangwa ukaguriye mama wanjye cyangwa ibiki n'icyo kintu ndi gukora ndi guharanira kugira ngo ngereho urabona ubushobozi mfite iyi si imiyenzi sinanze rwose broke sima sinanze amabuye yandi matafari magufi ayangaya mbanje gukora ibyo nshoboye nimba mudukurikiye namwe bamwe muri mwebwe mukabona ko iki gikorwa mwagishyigikira mwadufasha tukanava hano ariko icya mbere mberetse urutambwe nteye abandi nabo nibadufasha nibatadufasha tuzakomezanye nabo dufite bake hari umuntu wambwiye ngo iyo uteye urutambwe rwa mbere gutya yego ngo izindi ntambwe ijana ziba zihari nazo ushobora kuzitera ariko ufite ubushake yes ubushake rero uri kububona kuba naricaye muri coronavirus mu rugo iwanjye nkakora kakurwa nkaka ko kuvuga ngo singe hanze ariko aho ngaho ndi kubera icyorezo nta kintu nahabyaza urwo ni urutambwe rw'igice ubwo rero izindi mw'abantu umwe mudufashe tuzitere tugende twemye sibyo nibu nuko nguko nuko hanyuma se noneho ku bijyanye no kwiyandikisha umuntu ariyandi reka tujye ariko twari twicaye n'ubundi turi kwimetera hano ahangaha nzajya nigishiriza abanyeshuri banjye firigo se singiye ndayibona firigo hari ikibazo cyo ngiyi yari ifite ikibazo firigo ukonja
wanakora mukumva iyi nayo uko ngo kuyibona hari igihe uzaza ugasanga wagira ngo siyo urumva ni ibintu nshaka kwigisha rero abantu kugira ngo nabo bazamberaho ntari kandi ikindi nzahita mbakazi kabisa abanyeshuri baziga tukagendana neza nzahita mbakazi umuntu abaguta umunyeshuri asabwa iki kugira ngo abe umunyeshuri asaba ni ukuvuga ngo si dushaka abanyeshuri baratandukanye nakubwiye ko mfite abanyeshuri 10 hari umunyeshuri uzatangira do a a z from zero hari n'umunyeshuri ufite notion ku bintu hari umunyeshuri uzaza ukamwigisha turnovis ni iyi ipensi ni iyi ikora gutya iri ryitwa ivis abo ngabo baravunanye cyane hari umuntu uzajya ubigisha ariko hari abafite notion basanzwe bazi ibyo bintu noneho tugahita twanshena bitewe n'ahantu ibyo bari bazi bigeze okay yes so nukuvuga ngo umunyeshuri wifuza kwiga ibintu bintu cyane ko ari ibintu bishobora kuba byatuma umunyeshuri kwiyandikisha ni 10,000 okay ariko tuzatoranya bivuze ko ari umuntu ushobora kwiyandikisha mugamutoranya nk'utaratoranyijwe ukamushyira ku ngo 10,000 nibyo kwiyandikisha gusa tukamubwira tuti rero urabona hari nk'abantu bazahita bahera hano ku bintu bya frigo hari abo tuzajya tutoranya tukabashyira mu mashanyarazi bakabanza kwiga zero hirya kuko umuntu uje kwiga ntago wamuha akazi ngo ajye gukora kwiyandikisha nayo minerval se niba atari ibanga minerval bisaba ko uhamagara kuri 078-061-0051 ibindi bisobanuro urabifata ari naho navugaga ko wa mukobwa akenewe secretary sinzigisha ngo nitabe n'abantu bose Yeah. Hari umukobwa ukenewe mu kazi ngo kujya babwira nk'akajwi keza kugira ngo ibintu binyure mu mucyo n'umuhungu namukoresha ariko njye numva numva umuhungu yaza gukora ibi ariko nabyo abakobwa muri iki gihe baratinyutse basigaye babikora batinyuke bazi dukore ibintu byiza ikindi nashimiye nabonye abaterankunga bo mu bitekerezo mbona baterankunga bo mu buryo bw'amafaranga ndabashimiye nabo ariko icyo turiho turashaka gufasha abana iki kintu kitwa ngira ngo naririmye indirimbo yitwa ngo ayo mashuri ngo dusaba urambe ku kazi ntabwo biriya bintu nabiririmbye kuko narabitekerezaga ari byo nkirwana nabyo mu bushobozi bwanjye buke ariko nkeneye wenda nkura abashomeri 5 mu Rwanda ibyo ni byiza ni ibintu byiza kandi usibye nibyo ngibyo amaji wena kugitekerezo nyine nakongerera usibye abaterankunga wagiye ubona ari nawe kuba wagira gutyo ukenyegera ni n'ibigo bitandukanye hano mu gihugu nabyo bizagusupportinga I'm very sure niyo mpamvu nakubwiye ngo ndashaka kubanza kwereka guprovoka kwerekana uragenda ugiye gusaba inkunga erekana ufite iki ufite abanyeshuri 4 urugero ndashaka ko nifuza abanyeshuri 20 urugero niho umuntu atangira gufasha ariko uraje ngo ufite ngo ufite igitekerezo mu mutwe zero oya ibyo ntago ari ndaje mu mutwe ufite ibintu by'amakonoshi mu mutwe ibintu nk'ibyo oya kora turebe all right very cool ubwo kubijyanye n'ishuri ndumva keretse niba hari ikindi kintu wakundira ntago ari ishuri atelier ya kubijyanye n'atelier n'amahugurwa kureka tubyita amahugurwa kuko hari n'abandi bantu tuzakenera badufasha mu guhugura hari ibintu ntazirega ntago ibintu byose mbizi ari igihe ushobora kuzagira nanjye ndi umunyeshuri wa hano ya uzaza za elektronike hejuru yanjye nk'ubu mu mashanyarazi yo kwinstala inzu ndi umunyeshuri mu banyeshuri biyandikishije ndimo urumva nzi umuriro ariko hari ibintu bindi ntazi nubwo nize elektirisite ariko uzaza n'abazi uzaba z'imodoka zigisha abandi uzaza kwigishanya nibyo rero navugaga so ni ukuvuga ngo muri make tubisohoreza aho ngaho kujyanye na atelier ndetse n'amahugurwa hanyuma wenda ngo baze tubaze dukeya ubundi dusoze ikiganiro
mukomeze nakazi kuko ndabona Socrates papa so produce nibyo garuye. Oh yeah. Ahubwo ndashaka nkubaza ikibazo cy'amatsiko. Eh. Ah umugabo witwa Superman je ugukurikirana ibintu bye. Umwe wawe simbutse ibere rya biguko. Agahita akoboka akagira kantu kwa mukuratura hano gutya gatoya. Umva Superman nuzaje twika kuri biya bintu ntaga aribyo. Irubere rya bigogwe. Urarize ubundi? Njewe yarabivuze numva nashatse kurireba mu ndirimbo ye. Yaravuze ngo n'ikintu cyadanje nguraza kubona nsimbuka. Ndeba ariko yaravuze ko yavuye Kigali agere Nyagatare n'amaguru. Kandi mu gihe cy'amasaha nabi. Njewe n'ubukene yarafite cyangwa se n'umuruho nk'ibindi byose si we wenyine wagiyeyo. Ariko ntago Superman aje. Okay, utubwire nk'ikintu ushobora kuba wumva ukavuga ngo Superman aje ni igikabyo. Ari twikira cyane ngo yaravuze ngo ngo The Ben na Medi ngo arabarenze ngo niwe muntu wadanje mu Rwanda. Ngo noneho ngo ikintu kirushijeho ngo ni umuhanzi ure international. Ngo WhatsApp ziramuhamagara. Wa mugabo we indirimbo zawe zitwa nguki mwandike comment tumenye Superman aje ni muntu ki akora iki ibyo mupira byo namusabye ko hari n'ikipe wenda nange yankiramo ariko byo kuririmba ibyo kuririmba ariko afite ama dance ola afite maririmba eh nabonye ngo le garde hur ale gazi hur asika hur manibu hur amaji hur era ni dancer za super manager ndamwemera cyane je wundi umuntu ufite confidence warayibonye rero hu timani bo ho extra chu amaji ho era ndiri cyakoza interview z'ura mugabo ngewe iyo mbonye interview sinaryama nyine mbonye hari interview ndayireba nkayirangiza ari tevu ndeba sinzirangize nkagira amagati nkaba board ariko amajeho zira ibere rya bigogwe umukinnyi hari umukinnyi yagurishije ngo Medica gere ngo Medica gere niwe meyeri bite yatsimba ngo kwisi yavuze muri Afrika nta wundi mukinnyi. Ariko yarutire gukora video ya spedizeho miliyoni 20 na za Runiga mbona yakunda Runiga cyane muri video Runiga na njye kuvuga Runiga mwana yanyumvana ya mipira sumuzi ari video imwere ko yakoreje ngo Runiga oya ari video yarutse gukora yakoreje miliyoni 25 kuri video ari mu Rwanda ari umuhanzi wari wazikoresha vugishwa wavuze muri Afrika se ako ariko no ejo gicura cyemeye ko arenze ararenze Superman hu urarenze hu go se hu oya nje Superman aje ndamwemye numusa ama dancer wenda yakunda cyane oya deka tumwe serious garuka kuri icyo kintu miliyoni 25 clip video miliyoni 24 nizo umuntu watwaraga gumaguma yabonaga mu bahanzi akazikorera umwe ni amezi we yazifasha zi spendinga muri video ya ke numukire na warabivuga ariko ngo abakire nako bagomba kuvunika niyo mpamvu ngafite ariko nabonye afasha nibyiza harano yageze yaraparika abana amafaranga yo kuri ayita King Kong ubundi ngiye mwita njyewe ndamukunda ariko nta bintu byinshi birenze ku njyewe nkunda hari abantu ubundi kuri ino si duteye mu buryo butandukanye ukuntu ateye ndabikunda nkunda uburyo adaca nyine ni umuntu ufite amafaranga mu mutwe urumva ni afite ibitekerezo mufuka ariko ayafite mu mutwe ni menshi nagangana nk'ayafite ku mufuka umuntu w'umudenso urukubita nka shagi woramuze ni ukuvuga ngo afite umutwe ni make kurenza ni menshi ariko yo kumufuka ni make ariko rero nimba ari umuntu ushobora kuba aspendinga miliyoni 25 kuri video ubwo uzi mu mutwe yaba afite kugira ngo spending 25 million
abafite nka miliyari na kamera ya shooting ziriya video yari ivuye hanze igomba gufata indege yonyine ku ntebe yayo nje wundi uzamumbariza utibere rya bigogo nicyo kintu nshaka kumubaza yakobotse kantu gato eh yakuhanu gutse arashobora tsakarwa aga supa manager uze kuma nimero ndashaka kumwiganiriza bisanzwe ibere rya bigogo akobuka kantu gato cyane kangana gutse kare mushkorato eh gato cyane akora video y'imirimo 25 ya kamera yavaga hanze super manager so ufite amafaranga dutera inkunga abanyeshuri batangire biga uzakora video zawe nta kibazo ayo mafaranga yawe yazane tuyekire mu rubyiruko narwo rumenye umwuga musabye inkunga nk'umuntu w'umukire ubwo kandi azansubize sawa Amaji reka ngushimire cyane ariko mbere yuko tugenda nkubaze akabazo kamwe umuziki wundi ni ryari kuko byanze bikunze nako twaguma muri ibi gusa uri umuhanzi music mfite indirimbo nyinshi ntarasohora ariko zitaranagera igihe cyo gusohoka ubwo rero igihe nzazi bajya urana ndacyari bize muri utu tuntu cyangwa ubonye ibyo bari kubaka ubonye nange ibyo mba nubatse Music ndabizi ntago nzajya kuririmba indirimbo ntafite ahantu nzayiririmbira sibyo mu gihe ibitaramo bitaremerwa kubera covid ndabona nanjye ngiye muri mukato k'umuziki gatoya ariko indirimbo zo zirahari dusoze uvuga mu magambo make ukuntu umuntu wese ubaho yaba urubyiruko yaba undi muntu wese ashobora kumaneginga gukora atelier gukora amafrigo gukora umuziki no gukora filme akabana producer wayo byose akanayikinamo akanayidirecting akana hari ikintu mujya mwibagira urugo akanaba n'umuntu ugomba kwita ku rugo yes ibyo bintu rero rero nagiye mbiha amasaha nk'ubu mukanye ndajya kwikinira n'umwana wanjye ibyo tubyihora ibyo mu rugo bivuye ibyo rero kubimanaginga biramvuna pe ntakubeshye mu mutwe wanjye ni ukuvuga ngo ideas zo kwandika indirimbo hari igihe zivanga n'iza filime nkinguka ko hano akeneye projecteur urumva nawe nk'umuntu uri kubyumva nkumva umwana ararize nkiruka nkajyayo ariko kubw'Imana inshallah ibi bintu tuzabikora yego kandi saba gutekereza nimba n'abanyeshuri babiri beza hari abanyeshuri bari beza nibuka twiga hari abantu babwiraga ngo mwandike note hakaba nabo babwira ngo mwifase ru tableau mwe wo ro gusiba uyu no gufata note kubera umukono we mwiza nimba n'abanyeshuri babiri ibya frigo nzaba mbonye abagusimbura inkingi ituma mbohoka mo gake muri ibyo bintu yego kandi nabo bibagirira akamaro yes bakora wakoze cyane sawa murakoze namwe